Neza umutwe. Mabuja, mata, ndakwinginze. Mubakize nyamuneka. Ibi ni iki bakabyara? Izina rya Yesu. Ni ikira. Njye ndahari. Asiga aho nanjye ngereyo. Ku gisirikare. Mama Keza ndi kumubona. Umva nkubwire gato. Mama Keza ni umugore ugira amahane. Ugira amahane. Turitwara ndamwiyiziye. Njyewe ngumeze nk'umuntu ugiye kugamba. Ndagira ngo nkubaze. Ubuzi wanjye ubuhazi. Ni ngombwa munzanira n'inzagayura zose n'ibyatsi byose ubizana iwanjye. Umugore wanjye birangiye mwiboneye. Araza turabana. Araza arambwira ngo ni muhicumbi nk'umuntu waneye inda. Sibyo? Araza turabana ngira ngo ndamurambirwa rero. Kuko nta nshingano na zimwe yakoraga. Mama Keza wibese. Akazi keza. Azamutse ugaragara nawe ngo ibyawe ubundi ndakwinginze. Yes, nyamusuza kandi nizere ko umeze neza uri hose mu kihe byatandukanye, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, ceketu cekecua. Ndakina n'abana ukina n'abanyarusoro batandukanye mu kihe byatandukanye, usibanganya inkuta senya gatanga isanamitima mukurikira Kigali News 500 ndetse n'abakoze subscribe kuri Isiaka TV 25. Twizere ko mumeze neza. Mwari mwaradukumbuye, mwari hari byinshi mwahishwe, hari benshi mwabuze, ariko ubu ngubu tugomba kuza muri za mbaraga zacu, muri wa muvuduko. Turacyari ku igare turi nyonga, ubu tugiye kujya gute gutungura ubita Mama Keza. Tumaze iminsi myinshi mutamara kuri Kigali News, ariko impande yanjye salama bro. Salama. Sha none iyi niga wari kuba umusalamu habuze gato. Wari kuba umusalamu. Ubwo abadukurikiye muri mu Rwanda, abari mu bihugu by'abaturanyi ndetse n'abari United States mwese tubasuhuza, abarundi mwese meze mute, abantu bari muri Qatar mwese meze mute, n'abakongomani nabo bari mu bihe bitari byiza, ariko twabonye ari warigize akara kajya he manyura mu nzego ngo ikazamura no mu nzego, aka kanya ngo nagagihumeka. Tugiye ikintu wamamagare ni iki sasa? Reba muri kamera uzamuke n'abantu badukurikiranye, ikintu wamamagare no muvandimwe wanjye. Najyaga numva ngo ajya ahuza ingo agahuza n'abantu bananiranye, namuhamagaye ntimugire ikindi mutekereza cyangwa mwikeka, namuhamagaye mugira ngo ampuze n'umugore wanjye Mama Keza. Ku badasanzwe banzi ngiye banyita Claude, ndi umugabo wabyaranye na Mama Keza. Muhamagaye kugira ngo wabyaranye bwa mbere cyangwa aragutwitiye? Mbese arantwitiye. Muri kamene buri yarantwitiye niko mwabyita. Noneho ni muri ubwo buryo naguhamagaye nkwifashisha, tugiye gutungura Mama Keza. We naguhaze ko ngenda hasi, wowe ugomba kunjyanayo kuko naye nibwo bwana twahageze muri quartier. Twahageze muri quartier, uko biri kose ndi kuzihunahuna, uko biri kose ndi kuzihunahuna. Ntago tuza kuvuga byinshi rero, tugiye gukoresha na system yumva. Ubu ngiye kuguheka ku igare, ubwo ngenda ngenda imbere nkuhetse, wowe uzi inyuma. Cyo mu gikari cyane Mama Keza akodesha. Aho icyo binsaba cyose niyo byakuguruka ndaguruka, ariko umugore mubone. Kubera iki? Ni mwezi umugore cyane mwezi umwana wanjye ngombe mubone. Tugende ahubwo amagambo make ibikorwa byinshi. Nuko bana dukurikiye twabanze guca muri quartier, urabona iyo uri umukene hari ubundi buryo wifashisha. Noneho gakanya babyita vrogonotion. Vrogonotion. Mu rurimi rw'amahanga babyita vrogonotion pasakoro. Vrogonotion pasakoro. Vrogonotion pasakoro gushota ipangu nyine byaba gushota ipangu. Ngongenda kaya. Kanama. Ati bara tubuze kurahi. Ikaze n'ubu. Hano bari ready. Njye ndahari. Nageze. Asiga aho nanjye mereyo. Sha. Gisirikare. Mama Keza ndi kumubona. Umva nkubwire gato. Mama Keza ni umugore ugira amahane. Ugira amahane. Turitwara ndamwiyiziye. Njyewe ngumeze nk'umuntu ugiye kugambana. Ntabwo ari uwawe. We humura ndakugura n'akantu humura. Humura. Aha tuhageze ikirayo bubaye uretse hano ahana umeze mute umugore wanjye ntabwo nayo umeze mute ntabwo nayo okay oya umeze mute karame ndakumva mama uraho okay yihangane amake uraho amake uraho nta kibazo ariko wowe ihangane ubasuze bansuze don't touch me. Se umugore wanjye yabaye iki? Sheri mbabarira nsuhuze mbabarira. Sheri mbabarira. Sheri mbabarira. Mbabarira pe ndakwinginze. Hagarara gukwita kapu. Ndakwinginze pe. Ndapfukamye. We. Mama Keza. Nakoze iyo mvuze ngo hoya iyo mbomba mvuze ngo. Niki? Mbabarira yabuze. Asohoke wagira. Mama Keza mbabarira ndakwinginze. Mwaka usawa ndakwinginze. Siya. Aba nta kibazo. Ndakwinginze. N'abandi. Ubaye hagurutse. Yego basi uretse nyine bubaye witonze. Kandi nunjagarike. Ntabwo nakoje mugure neza. Ndakumva neza n'amategeko. Ndakumva. Ndagira ngo nkubaze. Ubuzi wanjye kubuhazi. Ni ngoma munzanira n'inzagayura zose n'ibyatsi byose ubizana iwanjye. Umugabo mugenzi wanjye ntabwo ari inzagayura. Kuki wikanga inzagayura? Ni njye ufite inzagayura. Inzagayura. Mfite amatelefone mu mufuka nyirangabiri. Nayo ni inzagayura afite. Oya no nkubite ndakuzi. Umugore wanjye. Uretse igirayo. Umugore utwite ntabwo ajya agira amahane. Uwo mu nda kuko wasanga. Umugejeje hano rero. Umugejeje hano nkandi. Kuhagera nabyemerewe. Bifitiye ububasha. Yarambwiye ngo mbamake. Kujya kwigirwa n'isobanura nge ndabisobanura. Reka n'umusobanuro, reka mbisobanure. Nongere kunkora. Ingobere reka bigusobanurire. Reka bigusobanurire. Jewe urabizi ntabwo tumeranye neza. Yifashishije kuri kamera. Turi kuri kamera do. Bantu mudukurikiye ndajya mu nakugira inama. Umugore wanjye birangiye mwiboneye. Bubaye uretse. Mbabarira ndakwinginze. Nose iki ni kucyuka umushiya ni ikibazo cy'inda ni ikibazo. Sibyo? We ntacyo nashaka kuvugana nawe. We reka jewe ntacyo nashaka kuvugana nawe. Nitwara neza kundi kwe koko. Usaka inka ngaryama nkayo. Aryama nkayo garagaza amano nkayo. Ariko ndakwinginze mugore mwiza. Mbabarira unyumve. Nakubwiye ngo mbabarire. Mbabarira unyumve. Amake. Ariko se reka mbane. Jewe nzanywe n'umwana wanjye. Wawe se kuya ngo nzanywe n'umwana. Banza umuwamuzo usame kunda wumve ko umwana atera. Nzanywe n'umwana wanjye. Amake. Basi. Yari inzu kino hose. Rusiya ndabikuze bigenze uko. Ndabigenze uti. Ngira inama ndabigenze uti. Yewe urabizi ko ntacyo dupfa turi inshuti. Mama mata. Ndakwinginze. Mubakize nyamuneka. Ibi ni iki bakabyara? Izina rya Yesu. Ni ikira. Wewe uturuka. Yinjiza uturuka mu makaye. Uwo muturanyi we. Umuturanyi. Atwite mane mu mutware. Umwana wanjye. Ako nta kibazo gihari wacu. Ariko mbarata. Assalamu alaikum. None mwaje kurwana rero. Oya ntabwo naje kurwana. Yaranyishe. Uyu ni undi nakubwiraga. Yaranyishe. Sibyo? Ntabwo uzi ibibazo byose nakubwiye byiwe. Ndabizi. Sinamukunze. Nari naramuzi. Sinize hano. Baza wabasha iki ngiki se uyu munyamakuru we ariko nta urabizi njye nari yewe ngendo Noneho nyine niba navuze ngo ntunkoreho ntunkoreho. Aho mwaryamanye simazi nabahuje nyine na icyo kizanye n'umwana wanjye. Icyo kizanye n'umwana wanjye. Kizanye n'umwana wanjye. Rusiyaka yumureke, Rusiyaka yumureke. Yewe nabahuje. Rusiyaka yumureke wibande kuri. Yewe nabahuje. Icyo kizanye n'umwana wanjye. Do ibyawe nabiguhaye. Oya ntabwo ari ukurengera mbona muhamagara akanga kumfata ntacyo nakoze. Ntacyo nakoze. Imiryango yabo. Imiryango kandi ko arahamagaye asanga ari umusambanyi imiryango yose umusambanyi gute? Asanga ari umusambanyi. Oya ntabwo ari umusambanyi. Kuva keza byose yagiye kuva mu rugo ajya kwikodeshereza se nuko mutazi. Ese nakubwiye ngo nongeye kuva mu rugo ajya kuva mu rugo ajya kuva iwawe aza kwikodeshereza. Yarangiye kwakira. Uyu oya ntabwo ni indaya. Ntabwo ni indaya. Wowe waba urahagira. Iwanjye kandi nose ugomba here. Wasanze aho nkodesha. Nyumva. Banza yasanze aho nkodesha. Reka tubwire twumve araza turabana. Araza arambwira ngo nimuhe icumbi. Muhe icumbi nk'umuntu waneye inda. Sibyo? Araza turabana ngira ngo ndamurambirwa rero. Kuko nta nshingano na zimwe yakoraga. Mwakeza wibese, mwakeza wibese. Akazi keza. Ako nako. Mu mujyi se nameze neza icyo ibiziga nk'iyo buryo n'ibyango hagaze. Mama keza. Niyo umuntu wa idafite ikimaze. Mama keza. Reka tumune muturanye kwa muturanye ataza ngo ngo. Nimba arataye urugo mpaka azane n'umunyamakuru. Ese haja. None se hoya. Oya njyewe nari asanzwe ari inshuti ye. Kandi nanjye ni inshuti yanjye. Mfata nka mushiki wanjye ariko tandukanye ubushuti. Ni umuturanyi ni n'inshuti. Nase ubundi wari kuzana umuntu hano abana aho ni. Oya inshuti yawe reka ni saruguru. Arubwo. Sadara kugira amana. Bake twabaye mu buzima bujya butandukanye. Ararwara bizi narakurwaye. Abana turabavana. Wamaze kumbaza kuza kunzana nk'umuntu gutyo. Wowe watujuka gabanya umuntu. Wowe uramusibya nkana. Wowe uramusibya. Ariko niba ugenda gake. None rero kace mwakimbabarira. Inzu murayishyura wowe. Njya kugira akisesi ku mwana wanjye. Akisesi ku mwana wawe. Ndakwinginze. Bazi umwihumbi ngo umufatire. Nabi. Ngo muhe. Usikwari bajya kuri banki. We nabonye umufasha akaba yifashe nkora kikarita. Memuretse tembe mva mu kabari. Nkanjye byihorera. Oya buretse bake. Azamutse ukarega nawe ngo. Ibyawe Jema muza mwa muto yasikira mwe. Ubundi ndakwinginze we avuye ndakwinginze. Bese mbanze mwereka ariko. Wamukijije ariko. Usaba imbabazi ntabwo ashyiraho ingufu. None se hari ikibazo mfite se n'uwo mugore kacha urwo rundi ruzanye kumara wowe ukajugunyirwa n'urundi. Okay. Wakwituza. Yego ufite agahinda urababaye uri mukuru. Ufite agahinda kandi nanjye kukaguhoza ndakwinginze. Ese ubundi yakwiyamana n'abantu ngo azakumarira iki? Ndakwinginze. Azamarira iki se nyine? Njye ntacyo nzagufasha. Ingaruka rero z'abagore ntacyo nzagufasha. Fata amafaranga umuhereze. Njye ngiye kuba ngwaye ikarita mbe ngwaye ikarita ujye uze kuyimaze iki se? Imaze iki? Kuramo inoti. Ugurize. Njye amafaranga yanjye. Ugurize. Amafaranga yanjye yose bari kuguriza. Hano hari ikintu kibereye. Nawe yerekana abantu bose. Yerekana abantu bose. Amuka nagushyiye. Wire ndana ko akiri ikarita tujye kubifuza. Ikarita abantu. Nta kintu kibereyemo. Ikarita barayibyara. Dore ni ikarita abantu. Dore ni cyangwa cy'ubutaka naguze ejo bundi. Dore ni cyangwa cy'ubutaka naguze ejo bundi. Dore ni ibyangombwa by'ubutaka naguze ejo bundi. N'ikimenyetso. Nase kandi ibyo byo hamwanditseho. Jewe ntagire ikibazo. Singibi cyangwa cy'ubutaka. Singibi umuntu mukuru. Singibi. Ko ngiye kwigendera. Oya ntabwo ibi ngibi bipapuro arabirya urabizi neza ko yashonje. Wanjewe n'umwana wawe n'ubutaka twabugurisha. Mwanije twabugurisha. Jana mwayiteta ajye kubikura. Mwayiteta ajye kubikura. Wewe waje uzanye iki? Umugore wanjye tuzi. Cya bugufi ndakwinginze. Umuntu waje gusaba imbabazi waje wikoreye. Nyine twazanye ufite gahunda. Nta kibi cyatuze. Kamaze. Mama kajya mwibwira uretse mwibwire njye ikintu cyabaye urumva ya mama Keza muraziranye ujya mukoresha iki ibiganiro kandi uzi ko ujya uhuza abantu n'abandi arambwira ati ni uburyo namwifashishije wari kunyumva ntabwo wari kunyumva mugurize ntabwo wari kwita kibi aragukana amafaranga agiye dukoresha ku ikarita nanjye kukureba urangije urambwira ati nyumva ibindi niba ari ibibazo by'ubukene ngenda bikemura niba ari ibibazo by'ubukene ndabikemura niba ari ibibazo by'ubukene ndabikemura zana amafaranga hano hari kamera ikarita y'amafaranga nayitanze koje banki njye niyo nkoresha koje banki niyo nkoresha tworoshye fata umuntu wawe wazanye agenda ndose uko yamfashije iki koko ndahanga yamenye zahira none se umwanzuro yamfashije njye umwanzuro umwanzuro gerageza ngo niki cyagise okay cyanyacyo niki cyakikuzanye ni umwana wanjye ngo mufate mufate nyine mufate umwana mujyana n'umugore mata mbabarira umwana wawe akuzi umwana wawe yabaye orambaza umugore namushyize imiryango rimbaza umugore namushyize imiryango rimbaza umugore si madama agiye mabuja arigende yewe Fata sha. Fata bakavu. Narasenze n'ibisambo. Ubundi ubu hano bahamenye gute baramuhetera kabisa. Zamuka. Zamuka twijende. Sha ntabwo ngaruka.